Rwanda ni igihugu cyateye intambwe nyinshi mu rwego rw'iterambere nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Hakorwa ibikorwa byibandaga cyane cyane ku gusana ibyari byarangiritse. Mu ntangiriro z'umwaka w'2000 hateguwe icyerekezo 2020 cyatangaga ishusho y'uko u Rwanda rushya rwari rukataje rugana ku byo rwifuzaga kugeraho mu iterambere mu rwego rw'ubukungu. Iki cyerekezo kandi cyanibanze ku bikorwa byo kubaka umusingi w'iterambere rirambye, hakorwa ishoramari ku bijyanye no kongera ubushobozi bw'abantu, guteza imbere ibikorwa remezo, kwagura uburyo bw'imitangire ya serivisi zinyuranye ndetse n'ibikorwa bigenewe abaturage. Guteza imbere ibikorwa remezo, Abanyarwanda ubwabo babigizemo uruhare rugaragara. Urugero rufatika urwa Iyamuremye Jean Damascene, rwiyemezamirimo ukiri muto ufite kampani yitwa Pioneer Contractors ikora imirimo y'ubwubatsi. Iyi kampani ikaba yaratangiye imirimo yayo mu mwaka w'2009, itangirira mu gihugu cya Kenya. Mu mwaka w'2013 nibwo batangiye imirimo yabo hano mu Rwanda bagamije guha akazi abantu benshi. Mu buzima busanzwe nikorera ku giti cyanjye, mfite kampani ikora imirimo itandukanye ariko cyane cyane twibanda mu bwubatsi, sekiteri y'ubwubatsi. U Rwanda nk'igihugu kiri mu nzira y'amajyambere kandi ku muvuduko Leta yacu yifuje ko tugenderaho, natwe twifuje kugira uruhare mu mirimo imwe n'imwe, ariko twibanda muri izo sekiteri z'ubwubatsi n'izindi zitandukanye, cyane cyane mu bwubatsi kuko ariho byari bitworoheye kuba twabasha kubonera Abanyarwanda benshi akazi, nk'uko ari byo byari mu ntego yacu dutangira imirimo yacu mu Rwanda. Aho ndumva natangira nsobanura kampani nyirizina Pioneer Contractors. Ni kampani iri prive ifite abashareholders, nanjye ndimo ariko nkaba ndiye managing director. Imirimo yacu twayitangiriye mu gihugu cya Kenya, nyuma yo kureba uburyo ibikorwa byacu bigenda bifasha abaturage ba Kenya mu kwiteza imbere, mu kwinjira mu mwuga nyirizina ubafasha kubaho mu buzima bwa munsi yose, hari mu mwaka wa 2009, tuhakorera 2010, 2011, 2012, tuza gusanga 2013 tugira igitekerezo cyo kuvuga ngo ko mu Rwanda hari ikibazo cy'ibura ry'akazi, twibuye ibikorwa byacu tukagira ibyo tujya gukora mu Rwanda, aho ntitwabasha kugira umubare runaka duha akazi. Niba muri Kenya twarabashije guha abantu wenda 80 kuzamuka akazi, mu Rwanda naho iyo turi kubitekereza twumvishe ko tuje twabasha kuba source natwe y'akazi, tukagira icyo dukontribua mu ngamba za Leta zo kugabanya umubare w'ubushomeri mu Rwanda. Bityo muri 2013 turaza tunyura mu nzira zisanzwe, andi makampani yose aje gukora mu gihugu yimenyekanishamo urwego rushinzwe rwitwa RDB, baratwakira batugira ibisabwa turabitanga. Nuko kuva muri 2013 dutangira imirimo yacu mu Rwanda. Twatangiye harimo imbogamizi z'uko imirimo twakoraga kuko iza niyo nari mishya, abantu badafite ubumenyi buhagije. Tuza gufata igika cyo kubaho cyo guhugura abantu mu mirimo runaka twari dukeneye kugira ngo batubere nk'abazagenda nabo badufasha guhugura abandi, mu rwego rwo kurushaho gukora umurimo unoze nk'uko no mu bindi bihugu babigenza. Twatangiye n'abakozi bakeya harimo Abanyarwanda n'Abagande, tugenda kuko twagura isoko ry'umurimo, ni nako n'umubare w'abakozi wiyongereye. Tuva ku bakozi bake bashoboka twatangiranye nabo tugera ku bakozi barenga 200, hafi 300, harimo 200 bariho ku buryo buhoraho kuri uno munsi, n'abandi 100 bashobora guhindagurwa bitewe n'imiterere y'akazi. Kugeza ubu mu Rwanda turi gukorera ahantu hatandukanye, ariko imirimo myinshi iri muri Kigali, mu Burasirazuba tuhafite nayo imirimo,
muce za Bugesera hari amashanti hirya ingoma naho ni mu burasirazuba hari akazi bafite abakozi hirya Kayonza naho tufite amashanti tunatangiye kuhakorera vuba muri ino minsi aho kino cyorezo cya COVID-19 kiziye habayeho uburyo natwe twavuze ngo tugire icyo dukontribuye mu mirimo imwe n'amwe ifitiye abaturage akamaro tugerageza kwegera inzego z'uturere dutandukanye mu buryo kuvuga ngo tugirane imikoranire hafi ari mu iyagurwa ry'amashuri kwagura amashuri kwagura ibitaro izo nzego za rikesi zituma tuvuga ngo tuve muri Kigali tujye n'ahandi turebe niba hari uruhare twagira rwa hafi mu buryo bwo gufatanya. Bwana Iyamuremye kandi avuga ko nubwo icyorezo cya coronavirusi cyabakomye mu nkokora mu mirimo yabo ya buri munsi nta mukozi bigeze bahagarika, ahubwo bishatsemo ibisubizo by'uko abakozi bakomeza imirimo yabo kandi bakanubahiriza amabwiriza yo kwirinda. Ariko kugeza ubu ngubu twishimira yuko babandi bose tukiri kumwe turi gukorana, bamaze kugira experience biteje imbere, abenshi baraza bakavuga ati turabashimira ko twavuye aha twageze aha, mwaduhaye ubumenyi, mwaduhaye akazi kandi byaradufashije mu kwiyubaka. Twari abasore, twashatse abagore, twari abashomeri, dufite akazi turakora, twarakodeshaga, dufite amazu. Urumva bagenda batanga ubuhamya butandukanye mu biganiro bitandukanye, wenda tugenda tujyana nabo kuko bikora n'abantu, wifuza no kumenya uko bumva akazi bakora n'icyo kabamariye. Cyane cyane ko intego yacu kwari uguha Abanyarwandakazi mu rwego rwo kubafasha kwiteza imbere tugabanya umubare w'ubushomeri, tugerageza buri gihe gukurikirana ngo tumenye ese aho turi gukora, ibyo bari gukora barabimenye, bari kubikora neza, biri kubafasha, bafite aho bava, bafite aho bagera. Nuko turacyari kumwe n'abo bakozi batandukanye kandi tuba tubona nta kibazo rwose, turacyagerageza gushaka n'izindi nzira twakwaguramo ibikorwa ku buryo wa mubare uzagenda uzamuka. Kuko Leta yacu nk'uko ifite intego yo kugabanya igigereranyo cy'ubushomeri mu Rwanda, twumva ari inshingano ya buri munyarwanda, ariko twabaye mu gusatira no gutera intambwe mu yindi ku batubanjije, kuko si twatekereje ibyo ngibyo byo kugira ibikorwa dushyira mu Rwanda, hari ababanje, hari n'abakizi. Ku by'izo ngamba, uburyo twabashije kuvuga ngo abantu bose tubagumane, twari tuvuze ku cy'uko hari abakoramo abandi bagakoresha, ariko noneho no mu buryo bwo kuvuga ngo dukore maximization ni mo kurushaho kwagura ingamba z'ubwirinzi, nayo sekate kurusa yakoze ya 50% yakoze ku manywa, ntabwo bose bajya mu kazi, ahubwo habaho alternance, bamwe bagakora isaha muri ya sekate kurusa, ubwo ni kimwe cya kane, bakaza kujya ku ruhande bakaruhuka, abandi bagakora indi saha, ku buryo ya alternance yabayeho nta bucucike twigeze tugira bushobora gutuma ku mashanse yacu cyangwa se ibikorwa byacu biri hatandukanye hashobora kugaragara kese zishingiye wenda kutubahiriza amabwiriza. Amabwiriza yarubahirijwe ndetse hejuru ya senkanti kurusa twebwe twagejeje no kugabanya, urumva twashyize kuri 25% niyo ishobora kwinjira mu kazi icyarimwe mu buryo bwo kwirinda ubucucike, kandi buri wese akabasha gukora akabona wa mugati ashyira abana, akabona rya aho rimufasha gutunga ubuzima bw'amezi yose bw'urugo rwe. Uko ihagaze Pioneer Contractors nk'uko twabigarutseho mbere y'umuyobozi, ni kampani yigenga ariko ikorana bya hafi n'izindi kampani zigenga, ikanakorana hafi n'izindi institution za Leta bitewe n'akazi gahari. Abo bose rero uburyo dukoranamo nta kindi cyihariye, dushingira ku miterere y'amasezerano twagiranye, ariko nanone mu kugera amasezerano twebwe tubabwira ingamba zacu. Imirimo yose tugiyemo ntabwo tureba ku nyungu cyane, ahubwo tureba ku buryo akazi gashobora gutungana kandi kagahinduka isoko y'ikintu cyazamura umunyarwanda nk'umurimo aba yashoye n'amaboko ye n'ubwenge bwe. Ibyo ngibyo dufite uko tubihuza mu masezerano, sinabona ubundi buryo bwihariye, ariko twebwe iyo turi kugirana amasezerano n'abantu
baba izo kampani zindi zikorera zaba izo institusiyo za leta cyangwa zishamikiye kuri leta tubategura kandi tukanabateguza ko twebwe ibyo twazakorana mu byose ikiri imbere cyane no kuzaha umunyarwandakazi gashobora kumufasha kuva ku ntambwe imwe akagera ku yindi nk'uko twabyiyemeje mbere y'uko tuza gukorera. Bamwe mu bakozi ba Pioneer Contractors mu byishimo byinshi baratubwira ibyo bamaze kwigezaho nyuma y'igihe bamaze bakora. Mazemo imyaka itatu njye mfite umudamu ariko mushatse vuba. Twabanye rero ntabwo dusaba muri make. Maje kuva nagera mu kazi maje kugura ibibanza bitatu narubatse uyu wanjye. Mfite n'amatungo nyine aciriritse. Nubatse muri Rweru kandi n'ibindi bibanza naho biri muri Rweru. N'amatungo niho nyororera. Icyo mushima dukorana neza kandi ampemba neza akampembera ku gihe. Wanga ibisabwa byose aragerageza. Icyo nasaba ni uko yakomeza umubano dufitanye ugakomeza. Nta inshingano kandi nanjye sinta inshingano. Maze kwiyubakira inzu yanjye mfite n'amatungo ntoya mu murenge wa Rweru. Byo koko nigeze kugira impanuka mu kwezi kwa cumi na cumi n'icyenda. Ubwo ndarwara barambuza ndakira ariko bategereza kugira ngo nongere mfate imbara mbone imbaraga zo kugaruka mu kazi. Bampemba mu gihe kigera mu mezi icyenda. Ubwo nyuma yaho ngaruka mu kazi bampa akazi nshoboye ngenda ngerageza nkora banzamura aho ngeze nta kibazo mfite. Naje mu kazi aho natangiriye siho ndi kuko ndimanye nzamuka. Mazemo imyaka igera muri itatu. Ikintu cya mbere nabashije kwigezaho narakodeshaga ariko nsigaye narubatse. Ikindi kandi nazanye n'umufasha ubwo ndavuga umugore njye nagezeho n'ibindi bigiye bitandukanye. Ndubatse mu karere ka Rwamagana umurenge wa Murera. Ndi n'aha ngaha mu buryo bw'akazi ariko iwacu ni Rwamagana. Icya mbere mushimira ni uko duhembera ku gihe. Ikindi kandi ibyo tumusaba akagerageza. Icya mbere namusaba ni uko gahunda afite n'ubundi yo kudufasha muri byose yayikomeza yabahe n'ibyo yongeramo akabyongeramo kugira ngo bikomeze kurushaho kugenda neza.